Nuko yenda niko umuntu aba abyumva yuko haba abapfubuzi. Yego. Urakoze cyane Clementine. Hanyuma ko hari igihe bigaruka bavuga ko umugore umeze gutyo yenda bikora nk'urwitwazo, nyamara wa mugabo avuga ko ngo atabasha, akenerwa ahandi hantu akajya kubashayo. Aho rero ni ibanga rikomeye twebwe ubwacu tudashobora gupfa kugira gute kuvumbura. Hari igihe ushobora kumva ko ibintu niba uyu mugore wenda araje avuze gutyo, ariko ntabwo uzi wowe hagati ye n'umugabo wiwe icyihishemo hagati muri bo. Niyo mpamvu mu by'ukuri hari igihe wenda abantu tugira gutyo ugasanga imanza twaziciye, tukerekana yuko uyu mugore kuko yaje atwereka ukuri kwe, wa mugabo wenda we nta kuri afite. Ari naho nakubwiye ngo birashoboka ko uyu mugore ashobora kuba wabikoze kugira ngo hagire abantu bamwumva. Ari naho usanga ejo hari abamusamiye hejuru rwose bavuga ati yo ndumva turakumva rwose pe, uzi ko wanarenganye koko, burya wararenganye, burya ufite ibibazo byinshi, ugasanga bagize gute baramutwaye. Ari naho havukiramo bya bindi byose twahoze tuvuga, agaceceka agatuza, bakabihondera iyo barangiza bagacaho bagataha, bakagenda bakiganirira mu rugo rwabo. Ubundi nk'ubu ushobora kuba yabivuga abigereranya n'iki? Abashingiye kugira ngo bigire igihe avuga ngo ati yenda ni minota mike cyangwa ni minota myinshi, abigereranya ashingiye kuri inde, aba yariboneye kuri, abigereranya ashingiye kuri. Muri iyi minsi rero uzi umuntu ujya kuri social media akavuga ati jyewe ndasambana, umva ndabikora, ntihazagire n'umuntu ubimbuza, ndabikora rwose, ukumva mbese bifashe nk'ikintu, uburenganzira bwe, akumva ko ari ikintu cyiza rwose kidateye n'isoni. Ushimere mu buzima bwawe ntaza guteza. Mwese mukomeje kugenda mbara natwe kuri TV Protein, turagarutse kugenda tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Twabazaniye umutumirwa agiye kutubwira, yambaye neza, aza kutubwira ukuntu aho yagiye kudodeshereza. Ndabona batinjemo rwose. Hagati tugaruka ku bibazo bikomeye cyane bishingiye ku bantu bakunda kuvuga amabanga yabo y'urugo bakabijyana muri social media. Hano turazagaruka ku badamu, abagore bamwe na bamwe bakunda kugaragara ko bari kuvuga n'amabanga yabo y'urugo bakashyira hanze basa nkaho ntacyo bitayeho. Nibyo tuyogarukaho, ariko abo n'igihe nyine ndi kumwe na mugenzi wanjye hano imbere yanjye. Abadukurikira bashaka kumenya niba mwitwa abandi. Ndabashimiye cyane, ninjye wa wundi Mukarudakimwa Clementine kuri Humura TV Claudine. Ahari ndumva rwose muramenyereye pe, mu biganiro byinshi bitandukanye twagiye tuganira, ndumva muranyibuka cyane kandi ndabizi muranankurikirana cyane. Ayo niyo mazina yanjye, Mukarudakemwa Clementine. Mukarudakemwa Mukarudakemwa nyine, Mukarudakemwa Clementine. Urakoze cyane, nanjye nitwa Clement. Murakoze cyane. Murakoze cyane Clementine Mukarudakemwa, turagufite hano muri Humura TV Claudine. Yego. Iyo ubona hari abagore bamwe na bamwe wumva rwose bagiye gutwikira ku ma social media za YouTube za ibintu ziteye, ubifata gute? Bari kugenda wumva bari kuvuga amabanga y'urugo basa n'abari kwikora mu nda, ubifata gute? Ese ujya ubibona nawe mbere yuko ugira uko ubifata, nawe ujya ubibona? Njya mbibona cyane, ndetse biri no mu bintu bijya bimbabaza, kuko iyo ndebye mbona hato na hato usanga abagore b'iyi minsi harimo kubura umuco. Nyamara kera aba kera, reka mvuge gutyo, abantu ba kera bajyaga bagira umuco, ariko uyu munsi wa none umuco waratakaye, umuco warabuze. Ari naho usanga abantu benshi bivamo bakajya ku social media bakajya kuvuga amabanga y'ingo zabo. Birababaje kandi biteye n'agahinda. Mu by'ukuri umuntu wa kera, renda reka mbivuge gutyo, ngo abagore ba kera bajyaga bagira umuco bakagira n'ibanga, ariko uyu munsi wa none abantu bamaze kwivamo bakajya ku social media bakajya kwitanga bakavuga iby'ingo zabo, ariko ntabwo byari bikwiriye. Urakoze cyane, nawe ujya ubyumva, ujya ubibona. Usibye no kubyumva ndanabibona. Ni nk'ibiki bijya kubabaza iyo ubonye nk'umudamu, reka tuvuge umugore, wenda umudamu w'igifaransa Katuvuge umugore, mu bagore bamwe na bamwe bakunda kugaragara bavuga amagambo yo kumena amabanga y'ingo zabo. Ni nk'ibiki ukunda kumva bavuga, bagaruka ku biki? Ibyo bagarukaho ujya kumva ukumva nk'umugore aragiye kuri social media ati ubwo mumbona aha ngaha njyewe iwanjye mu rugo ntabwo bimeze neza, iwanjye mu rugo umugabo asigaye aza akaza yihagiye, twagira icyo tuvugana iyo ngiyo inyuma mu buriri ugasanga nta kintu ari antangariza. Ibyo rero ni mu bintu bijya binambabaza pe. Ndega nkari kuri icyo, iyo hirya mu buriri ni biki? Abadukurikiye ntabwo bamenya ngo mu buriri ni biki. Yego, tutabivuga uko byakabaye niba nta kindi cyihishe inyuma yuko uri kubikwepa, ni ibiki biberayo? Ntabwo ndi bubihishe. Bivuga ko ni imibonano mpuzabitsina. Ibikorwa bikorwa n'abashakanye. Yego. Umurimo w'Imana mbese ntabwo bawutegura. Ni umurimo w'Imana. Ni umurimo w'Imana. Ni kubonana se n'Imana gute nanone? Ni umurimo w'Imana gute? Iyo umugore n'umugabo iyo bashakanye bashakana nta kindi kigiye kubahuza, ikibahuza no kugira ngo bakore cya gikorwa cyo mu buriri aricyo tuvuga ngo ni imibonano mpuzabitsina. Buriya abantu bashakana ari ikintu cyo bagamije. Nicyo kintu gituma umugore n'umugabo bashakana. Umugore atangiye kuvuga iyo hirya mu buriri kuri bya bintu, ni ukuvuga iki? Ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko akajya kuri zo media akajya kubivuga. Icyo rero nicyo kintu kibabaje, kuko iyo aramutse agiye akagenda akajya kubivuga kuri social media, niho ujya kureba ugasanga mu rugo ibintu byakomeye. Umugabo niba amenye ko umugore yagiye kumena ibanga ry'urugo rwabo, usanga mu rugo hahise hazamo amakimbirane. Ugasanga mu rugo umugore, n'urugero ikindi nanone avuga ngo umugore aragenda yagenda akavuga ati jyewe umugabo ntajya mpahira, ahubwo aragenda akajya kuyatsinda hirya, ugasanga noneho muri we arerekana yuko umugabo nta kintu na kimwe amumariye. Ibyo akabivugira kuri social media. Kuri social media. Kuba nta kintu akorerwa mu buriri. Nta kintu akorerwa mu buriri. None atagaragaje ko umugabo nta muhahira. Ariko yirebera abandi bantu. Kuko hari igihe abantu bashakana bamara gushakana hacaye iminsi mike, wa muntu akareba wa wundi akavuga ati ndabona atakinkwiriye, agahita ajya kwishakira wenda abandi bantu bakiri bato. Nzi ko ndabikubaza mu bintu bitera none utangiye no kubyinjiramo. Uvuze bibiri. Nta bindi byumva bavugiraho. Ibindi bavugiraho bitari amabanga yo mu rugo. Kandi wambaje igituma abagore bamena amabanga y'ingo zabo. Ibyo bahavugira wavuze icya mbere bayavuga ibyo mu buriri. Cya kabiri kuba yavuga yuko umugabo adafata responsabilité zo guhahira umuryango. Yego. Kabifate gutyo. Ubundi nta mpamvu yuko avuga ngo arahahira umugore n'ibijyanye n'inshingano z'umuryango. Okay, kwita ku muryango. Hanyuma nta bindi bahavugira biye kubabaza. Ibindi nanone bajya bahavugira bijya bimbabaza. Mu by'ukuri iyo ibyo byamaze kumera gutyo, niho hahandi ujya gusanga ugasanga umugore aragenda akagaragara cyane ko wambajije ku bagore. Wambajije ku bagore. Bagore bamwe na bamwe. Ni bamwe na bamwe bajya kumena amabanga kuri social media. Siko bose ubundi, siko bose bajya kumena amabanga. Kuko ubundi mu ijambo ry'Imana rambwira ngo umugore wese w'umutima ubundi we yubaka urugo. Kuko iyo yamaze gutakaza niba ndi bubyite ngo ubumuntu cyangwa se ubunyamutima, niho usanga kenshi yagiye kuri social media akajya kwitanga. Hanyuma rero muri bya bindi turimo tuvuga no mu bigendanye nanone nuko hari igihe muri we aba afite ibintu byinshi by'uko yiyumva, ariko agasanga nta muntu uri gushaka kumwumva mu muryango, bigatuma muri we agenda akavuga ati reka ngende mbijyane kuri social media wenda hari bari bunyumve. Wenda n'urugero nk'imitungo. Mu rugo iyo habayemo wenda ibintu by'amakimbirane mu buryo bw'uko hari imitungo abantu batariho bumvikanaho, ahitamo kubitwara kugira ngo arebe ko hariho umuntu uri bumwumve, byibuze nawe yumve ko ari buruhukire kuri social media. Amabanga y'umuryango y'urugo umugore agiye bivuze buti badamu, kuko bamwe na bamwe wavuze ibyo mu buriri, ariko aha nibyo mu buriri wumva ukumva muri social media umuntu aritaratse rwose arabivuze ngo wanigiye ngo n'abagabo ngo bataha ntabwo ngo bazi kubimukorera, igikorwa ntabwo kigenda neza. Icyo kintu kiba gifite ukuri. Icyo kintu reka tuvuge ngo birashoboka. Okay. Nubwo wenda njyewe uyu munsi wa none nta rugo mfite. Nta rugo mfite. Ku bantu bankurikiranye ibyo ari byose baba barabikurikiranye bumvise ubuhamya bwanjye, sindi bubisubiremo ko ngiye kubisubiramo byaba ari biri butume nsa naho ngiye nko gutanga ubuhamya, kandi igihe ubuhamya bwanjye narabutanze. Ariko muri TV Yego. Ndumva hari ibiganiro byinshi nagiye ntanga ko umuntu yakira ibikomere, ibintu byinshi bitewe n'uko wenda umuntu yagiye ahuramo n'ibibazo byinshi bitandukanye. Uyu munsi reka mbanze mvuge ngo njye sinubatse urugo, ariko nubwo ntubatse urugo birashoboka ko hari amabanga menshi y'ibintu ngenda mbona, kuko no mu myaka mfite binyemerera yuko hari ibintu naba mbona kandi nzi bishobora gutuma nanjye mvuga ngo uyu munsi wa none nubwo ntubatse ariko hariho ibintu byinshi nzi, biramutse binabaye ngombwa ko nanarwubaka hariho ibintu naba nzi. Yego. Hanyuma rero muri kirya warumbajije ukambaza, reka nkubwire ngo uyu munsi wa none muri bya bindi byose aba bantu twebwe ubwacu tujyana kuri social media tukavuga nk'abagore, njyewe reka mvuga ngo impamvu nari nkubwiye ngo baba aba bagore hari igihe abantu basa naho batakaje, ndi buvuge ngo gutakaza n'umuntu, reka tuvuge indangagaciro. Urakoze cyane. Cyangwa se gutakaza umuco, kuko ubundi mu muco ntabwo habagaho indangagaciro, umuco burimo ntacyo. Yego, tujyanire hamwe indangagaciro yo muco. Akaba aragiye ati ngewe uriya ntazi kubikora, ngo ntago azi kubikora. Nese kutamenya kubikora hari ikigereranyo abigereranya akurikije iki? Birashoboka ko uyu muntu wenda afite ikibazo cy'uburwayi. Aramutse afite uburwayi, kuko abantu bose ndumva mwe muri abagabo, sibyo? Uri umugabo mu by'ukuri, ubwo uri umugabo wowe ndi kubibona nkabona ko uri umugabo ubatse urugo. Uyu munsi wa none hari byinshi uzi. Njya numva ko hariho abantu babikora iminota myinshi, hari n'ababikora iminota mike. Ibyiza ni ibihe? Ibyiza bwo byaterwa nuko umuntu yabyakiriye. Akagenda akavuga ati ngiye bahore tunota twinshi cyangwa tunota twinshi, akaba agiye kuri social media akavuga nabyo akaba arabitanze akabishyira hariya. Ariko birababaje kandi biteye. Ubwo ntabwo arimo gusebya umugabo, aba yamaze kumusebya byarangiye. Ubundi ntabwo byari bikwiriye yuko umuntu abijya, wakagombye kumenya ngo ibanga ry'urugo rwawe ni iry'urugo rwawe. Ubundi kera mu muco wahozeho nzi yuko ubundi umuntu yajyaga agirana ibibazo n'umugabo we, yenda niba ari byo turi bwite social media uyu munsi wa none ngira ngo yagiyeho, umuntu akava mu rugo rwe akagenda akajya mu muryango agakora icyo bita kwahukana. Yego. Noneho bya bintu bakabishyira mu muryango, bakabivugira aho ngaho mu muryango. Hari n'igihe wagira gutyo ukumva bya bindi babishyizemo, ati hari uburyo ki atajya tuvuganaho neza. Ariko kenshi ntabwo bakundaga gusa naho babiseruye ngo bahite ko babivuga cyane. Hari igihe umuntu yagira kubera ryabanga ry'abakera ryabagaho, umuntu agaceceka agatuza, bakabihondera iyo barangiza bagacaho bagataha, bakagenda bakiganirira mu rugo rwabo. Ubundi nk'ubu ushobora kuba yabivuga, abigereranya n'iki? Abashingiye kugira ngo bigire igihe avuga ngo ati yenda ni minota mike cyangwa ni minota myinshi, abigereranya ashingiye kuri inde, aba yariboneye kuri, abigereranya ashingiye kuri. Muri iyi minsi rero reka mvuge ngo haje ibi bintu by'ama social media, hato na hato abantu bahita bagaragaza ibiba ibikorerwa mu buriri cyangwa se imibonano mpuzabitsina, abantu bakabishyira hariya. Dore ko ubu ngubu usigaye ubona abantu barabishyize ku karubanda, bakabishyira ku karubanda, ariko ntabwo byari bikwiriye. Noneho niho hantu ushobora gusanga wa muntu wenda arebye umuntu akavuga ati uyu muntu ndabona abikoze iminota myinshi, undi ubikoze gake, undi ubikoze akanota tunota tukiri gatungaye. Clementine ntabwo yakurikije ibyo wumva wowe bivuga. Okay, wenda kubabivuga aravuga ati igihe iminota 10, igihe iminota 10 ntabwo byashoboka. Ariko gihe byose ndi bubivugaho cyane bitewe nuko gihe wose uwo muco wawe aribyo wumva twakuzanye muri muretse turi muri Humura TV Claudine, kugira ngo abavuga amabanga kuri social media turasoza ubahana ubutumwa, ariko turabanza tunagaruke turugaruka ku bigenda bivugwa nibyo turimo hano. Ariko turebe ni byiza ni bibi, ese byubaka iki bisenya iki, nibyo tugiye kugeraho. Niyo mpamvu ari yo byumve bagiye ngo twatanye, ahubwo niyo turi kugera tugaruka, kuko barabizi aho tubwira ko hari abavuga ngo iminota myinshi ni sawa, abandi mikeya ni sawa, ko ngo hari abagira myinshi banyoye imiti. Abandi bakaba bafite uburwayi bumwe bwitwa ukuntu ku buryo umuntu usanga nuko n'amasaha ukagira ngo yes, sometimes atari na muzima, ari uburwayi yenda bifitemo, abandi ngo ibintu nk'ibyo. Ibi bintu bijyanye no kuvuga amabanga rero ajyanye n'ibyo, yenda ntituratinda yenda no ku by'amabanga y'imibonano mpuzabitsina cyangwa mu buriri gusa, ahubwo harimo n'ibindi bivugwa, amaze kubivuga. Ibi bintu kuba bikorwa abona afite tuvuze ibyo ari byo, ubundi noneho biterwa n'iki? Umugore ushobora kujya kuvuga ibintu abaye bitewe n'iki? Kwiburira icyizere. Ubundi iyo umuntu amaze kwiburira icyizere muri we, bituma asohoka akagenda akajya kuvuga amabanga y'urugo. Ikindi ni ukuvuga ngo muri we habamo kutiyakira, kuko wamaze kugira icyizere ukaniyakira, burya yaba iminota mike yaba imyinshi, icy'ingenzi nuko igikorwa cyagize gute cyakozwe. Ariko iyo yamaze kwiburira icyizere muri we, akagira kumva hari ibindi bindi ararikiye byo hanze, bituma agenda akagira gute, akajya hanze akajya gukora, nawe akavuga ati reka nihimure ku mugabo wanjye, agahita agenda akajya kugira gute, guhinyuza no kuvuga ngo reka ngende nanjye numve abakora iminota myinshi uko ibyo ngibyo bikorwa. Hanyuma kujya kubivuga kuri social media abaye bitewe n'iki? Muri we igituma abikora gutyo nuko muri we hagati ye n'umugabo we babananiwe kugira gute, kugira ubwumvikane. Yabyara kuri social media impamvu izo ni impamvu zo kutumvikana. Muri make ni indi abashoye intambara rero. Ku mugabo ahita ashora intambara. Ese barabivuga bafite baba mu ngo n'abagabo cyangwa baba baratandukanye? Baba birahari cyane. Yego. Urakoze cyane. None kuba ashobora kujya mu mabanga akabijyaho akamena amabanga y'urugo, ugasanga bamwe bakabagaruka bavuga ngo ariko nubwo abivuze ni urwitwazo, aramubeshyeye, ndeba ubwo yabivuga kuriya afite uko. Hari n'ubivuga bakamubona ko yamaze guta umurongo, yagiye mu bandi kera, ari naho abihera agereranya n'ibyo bikorwa byo mu buriri. Hanyuma kujya kubivuga muri social media bimaze iki? Ese byubaka iki cyangwa bisenya iki? Okay, ni ukuvuga ngo wenda reka mvuge ngo hariho kimwe muri ibyo, wenda mvuga ngo hari icyo wenda bishobora kuba bimaze, usibye ko ntari bubyubakeho. Ariko uyu muntu rimwe na rimwe aba yumva yarabuze umuntu umwumva, yajya kuri social media akumva wenda ko hariho umuntu uri bumwumve, cyane ko wenda ashobora no kubikora gutyo mu rugo hari amakimbirane, yenda bigatuma muri we hariho uburyo ari bwumvirwe, abantu bakaza kugira gute gukemura ya makimbirane yo mu rugo rwe cyangwa se yo mu muryango we, ariko cyane cyane ayo mu rugo rwe. Ubwo ni bimwe mu byiza uri kuvuga. Yego. Ko byibuze yabuze uwabwira, abibwiye public, yenda muri iyo public ni ukuvuga ngo harabonekamo abamwumva. Yego. Aha. Hanyuma rero reka mvuge ngo noneho no ku bindi bibi bishobora gutuma bicyagira none ibibi byabyo. Yego. Ni ukuvuga ngo uyu muntu kuba yagiye kuri social media, icya mbere azahura n'abantu bavuga bati ibi bintu ukoze ntabwo ari byo. Mu rugo rwiwe ushobora kuzasanga noneho aremye intambara zikomeye mu rugo rwe, cyane cyane amakimbirane, usanga ibintu birakomeye, yewe mu muryango usanga yaremyemo ikintu gikomeye cy'intambara mu muryango, yaba ku muryango we avukamo, yaba no ku muryango w'umugabo avukamo. Ha hantu ntabwo hazigera habamo iki ubwumvikane. Hariho kwicana, dore ko bisigaye noneho byarateye, ari nabyo bintu bisigaye noneho biriho, wagira ngo nicyo kintu gisigaye cyarahamagariwe mu bantu bubatse ingo. Usange ba bantu bagize gute baricanye. Ikindi usange havutsemo divorce, abantu be baratandukanye. Yewe usange noneho no mu muryango abana babo baburiye icyizere bababyeyi babo, cyangwa se niba ari na nyina wabikoze bamuburira icyizere, usange urwangano ruraje, usange baranamwanze. Yewe abana be yibyariye usange bamaze kumwanga bamushyire hariya. Ibyo ni bibi. Yego. Nta bindi bibi birimo? Kibi bari byinshi. Ntabwo biri harazamo ko ubwe yandagaje atererwa icyizere muri sosiyete. Yego. Bamubona Ni ukuvuga ngo bo bamubona nk'iki se ubwo bamubona nk'iki? Rimwe hari igihe bakubona nk'umuntu wabuze ubwenge kandi koko banabubuze. Ikindi hari igihe abantu batekereza bati uyu muntu birashoboka ko yaba yarasaze. Ikindi bahita bavuga bati birashoboka ko uyu mugore ibyo ari byo byose n'ubundi ashaka guca inyuma umugabo we kugira ngo agire gute ajye hanze, cyangwa se n'ubundi yagiye hanze ari urwitwazo rwo kugira ngo n'ubundi akomeze yigire hanze. Waba umwere abazabona hanze babone ko hari yatanze ibimenyetso by'uko nyine yarambiwe cyangwa se ko mu rugo rwe nyine byananiranye, batangira bavuga bati uyu mugabo ni umunyamafuti, mva uyu mugabo wiwe ntashoboye, kuko ahita asamirwa hariya. Rero hanze haba hariho, njya numva ngo habayo n'abapfubuzi ukabyara abaki ngo abapfubuzi bagasama wa mugore ajye gupfuburwa, bagahita abapfubuzi n'abakurikirana. Nuko nyambyumva none nimba ko handi twigize kuvuga ko hari abavuga yuko ngo nta minota ngo babahawe mu rugo, ubwo ngo iyo byabaye gutyo aravuga ati oye ngwino nta kibazo jewe ndashoboye mfite ngirize nteshoboye akazi. Akaba aragiye rero niho usanga ingo akajya mu gushaka iminota myinshi. Yego, nibyo bita gupfubura, aba yarapfubye. Nuko yenda niko umuntu aba abyumva yuko haba abapfubuzi. Yego, urakoze cyane Clementine. Hanyuma ko hari igihe bigaruka bavuga ko abagore umugore umeze gutyo yenda bikora nk'urwitwazo, nyamara wa mugabo avuga ko ngo atabasha, akenerwa ahandi hantu akajya kubashayo. Aho rero ibibanga rikomeye twebwe ubwacu tudashobora gupfa kugira gute kuvumbura. Hari igihe ushobora kumva ko ibintu niba uyu mugore wenda araje avuze gutyo, ariko ntabwo uzi wowe hagati ye n'umugabo wiwe ikihishemo hagati muri bo. Niyo mpamvu mu by'ukuri hari igihe wenda abantu tugira gutyo ugasanga imanza twaziciye, tukerekana yuko uyu mugore kuko yaje atwereka ukuri kwe, wa mugabo wenda we nta kuri afite. Ari naho nakubwiye ngo birashoboka ko uyu mugore ashobora kuba wabikoze kugira ngo hagire abantu bamwumva. Ari naho usanga ejo hari abamusamiye hejuru rwose bavuga ati yo ndumva turakumva rwose pe, uzi ko wanarenganye koko, burya wararenganye, burya ufite ibibazo byinshi, ugasanga bagize gute baramutwaye. Ari naho havukiramo bya bindi byose twahoze tuvuga, za ngorane ugasanga nazo zajemo. Yego, wavuze ngo hari igihe abashaka kugira ngo hagire abamwumva, hari n'ugenda hari akavuga ngo yarakubiswe. Aha harimo ikindi kintu nangiye kuvuga, ni ukuvuga ngo aba bantu muri no minsi ibintu byateye bamva, reka mbabwize ukuri, hari ibintu bisigaye byaranateye. Hari uyu muntu ushobora no kubikora avuga ati reka ngire gute, wenda n'urugero yashinze cano akavuga ati reka ngire gute mbikore gutya nibone views, atwike atwike cyane rwose, batereka nze mbikore ntwike mbone views, dore ko amafaranga nayo hari igihe azata abantu ku gahinda. Nuko niko abantu benshi bamwe na bamwe, simvuze ko ari bose, nabo hariho ababikora kugira ngo bibonera iki ama views, batwike rwose ubundi hashye. Uzarebe muri no minsi hari igihe dushobora gukora ibiganiro runaka wenda bishingiye ku Mana, reka mvuge gutyo, umuntu akavuga ijambo ry'Imana ariko ugasanga barikurikiranye ni bake, ariko hahandi wa mugore yagiye kuvuga akamena amabanga y'urugo ugasanga abantu bamukurikiranye cyane cyane, ndetse muri bake abantu baba bakeneye ibintu bashyushye. Nuko niko abantu b'iyi minsi, niko abantu b'iyi minsi reka mvuge ngo tumeze ne kugira ejo hatagira untera amabuye, ariko nuko. Urakoze cyane inshuti bakunze budukurikira hano kuri Humura TV Claudine, turacyari kumwe n'umumama wacu hano ni Clementine. Hari iriya ngo ririhe? Mukarudakemwa. Mukarudakemwa ni izina kabisa rya nyaryo. Mukarudakemwa nanzu wa kera nawe izina ry'abakera, nta mwana w'umukobwa ukana gato gakobwa bakwita amazina. Nawe Mukarudakemwa turi kumwe. Abadukurikiye mu by'ukuri tubabwire ko dushaka kugaruka ku bantu bagenda bagaragara muri social media, mu mbuga nkoranyambaga, bavuga ukumva nyine yashyize umugabo hanze, yashyize ibintu byinshi hanze, ariko bigaruka bimwe bigaragara ko ari nko gutwika nk'uko bivuze. Hari n'ababirema ariko ngo kugira ngo batwike bakabihimba cyane, barabikora. Iyo babikoze gutyo se bigira izihe ngaruka? Ahubwo njye ndibaza hariho ubikora ariko akabikora wenda atanubatse. Ariho handi tuvuze nyine wenda ko ari ya mitwikire yabo. Hari ushobora kubikora akabikora atubatse. Hari akantu kigize kambabaza mu by'ukuri, nubwo bamwenda bashobora kuba bavuga bati twarabigigikiye nta kibazo. Uzi umuntu ujya kuri social media akavuga ati jewe ndasambana, umva ndabikora, ntihazagire n'umuntu ubimbuza, ndabikora rwose, ukumva mbese bifashe nk'ikintu akavuga ko n'uburenganzira bwe, uburenganzira bwe, akumva ko ari ikintu cyiza rwose kidateye n'isoni. Mbese ni kibi? Se koko mbese ni kibi? Ntabwo ari cyiza, ngewe ntabwo mbyemera. Ni gute umuntu ashobora kuvuga ngo gusambana rwose ni ibintu byiza, nta nicyo bintwaye, ntihazagire n'umuntu ubimbuza? Ariko niba binariho gutyo, reka twibuke yuko hashobora kuba hari n'ingaruka z'ibyo bintu kubikora. Hanyuma aka kanya abantu baragiye baratwitse hariya, bifitiye umumaro se muri sosiyete? Noneho wa muntu wamaze kuvuga ko hari n'igihe bashakana amafaranga kugira ngo yumvwe, hari n'ababikora kugira ngo bicuruze nyine, bagaragaze ko nabo bari ready kuba hari ibyo serivisi batanga. Hanyuma ibintu bimaze iki muri sosiyete? Hari icyo bitwaye sosiyete? Yego. Cyangwa hari icyo bimariye sosiyete? Hari icyo byica muri sosiyete. Ibi bintu bituma, niyo wenda nigeze kuvuga ku kintu kigendanye n'umuco, bituma hari ugutakaza za ndangagaciro muri sosiyete. Abakumvaga ni ukuvuga ngo niba wumvaga n'abantu 100 wenda bakugiriraga icyizere, ariko hari abazagutakariza icyizere, ndetse nawe ubwawe uzitakariza icyizere. Kuko buriya iyo umuntu yamaze kwivuga, ni ukuvuga ngo muri we hari abantu bahita bavuga bati ibi bintu wakoze, ibi bintu wakoze. Ahanyura mu bantu runaka usanga rimwe na rimwe ashobora kuhanyura asa naho ari kwigira gute, kwitinya. Niyo mpamvu uvuze ngo rero muri sosiyete usanga yagize gute, yitakarije icyizere. Abantu abamukundaga bamwe ugasanga bagize gute, bamwanze, abatuye wowe ntabwo ibi bintu ari byo wakoze. Nubwo wavuze ko ari yabivuga bakaba yakumvuga cyangwa akaba yatabaza cyangwa akaba yasaba ari mu rwego rwo gusaba kurenganurwa cyangwa agaragaza ko nawe afite ukuntu ahohoterwa, mu by'ukuri birangira bigizemo inyungu, birangira bihombeyemo. Birashoboka ko yabigiramo inyungu kandi biranashoboka ko yanabihomberamo. Gute? Mu nyungu wenda uyu muntu ashobora kubivuga, akabivuga nyirizina agize gute, wenda koko hari akarengane yagize. Kuko wenda mu byo twavuze ntabwo twavuze mu bijyandanye na bya bindi twavuze byo mu buriri gusa, ahubwo twavuze mu bintu bitandukanye. Ni ukuvuga ngo uyu muntu hari inyungu ashobora kubigiramo bitewe n'uko wenda afite akarengane, azabona abagira gute abamurenganura. Yego. Hanyuma ni naho mvuze ngo hariho ibyiza bishobora kugaruka bikaboneka, hari n'ibibi. Muri bya bibi rero niho ushobora kuzasanga yitakarije icyizere muri sosiyete. Hanyuma reka tugere no ku musozo w'ikiganiro. Ubona kugira ngo abantu batagire izi ngeso, abazigira izi ngero baziveho, cyangwa se izi ngeso baziveho, n'abantu banatinye kujya bitwara uburyo ugaragaje ingaruka zabyo kuri we no kuri sosiyete, nuko abantu bamubona nubwo yabatwika cyangwa yigize amafaranga, kugira ngo abantu batazajya babigira akamenyero basigasira wa muco. Ese ariko banza ubukristo bwo babwagiye kare, Kristo babwamaze kugenda bose babugihari mu rwego gusigasira umuco rero, kugira ngo batazajya babihirahira, hakorwa iki wabagize ihe nama? Nibabireke, bareke gukomeza kugira gute kwishyira ku karubanda, kuko ntabwo ari byiza. Iyo wishyize ku karubanda uhoramo na byinshi, uhoramo na za ngaruka nyinshi twagiye tuvuga. Reka wenda mvuge gato kuri uyu murongo bitewe n'uko wambajije ku kintu cyitwa abagore. Ugiye muri Bibiliya se? Ntabwo ndi umva, ni umurongo umwe, wihangane mubwire bano bagore. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mu Migani ibice 14, ni umurongo umwe wonyine wa mbere. Umugore w'umutima wese yubaka urugo, ariko umupfu we ubwe ararusenya. Iyo wamaze kuba umupfu rero, umupfapfa, wisenyera urugo rwawe. Ariko reka mvuge ngo ikintu ndiho nshishikariza aba bantu, cyangwa se ikintu ndiho nshishikariza aba bantu bahaguruka, cyane cyane abagore bajyana amabanga y'ingo zabo muri social media, nagira ngo babwire ngo nimurekeraho, mugarukire aho ngaho, kuko nta cyiza kibirimo. Abavuga gutyo hari ingaruka mbi bigira ku bana cyane, nanabivuze ariko. Ego ute? Aba bana ushobora no kuzasanga bano bana icyambere muri bo bashobora guhuramo na wa mutima wo kwanga umubyeyi wabo. Hanyuma ikindi ushobora kuzasanga ejo bagiye kugira gute, bagiye kubaza mayibobo, bagiye ku mihanda kubera iki? Mama wabo ntabitayeho, arabereka yuko iwabo byacitse, bigatuma na wa mugabo rimwe na rimwe avuga ati mwabana mwe muri abanyoko, ugasanga baciyeho bagiye. Dore ko abana rimwe na rimwe usanga barabaye ab'abagore, ugasanga rero hato na hato aho hantu havamo ingorane nyinshi zitandukanye ku bana babo. Iyo ageze igihe cyo kurongora cyangwa se gushaka umugore cyangwa agashaka umugabo, ubwo ni ku ruhande rw'abasore kuba bashaka abagore n'abakobwa bashakwa bashakwa. Hirya iyo hari ingaruka bahurira nazo iyo bageze muri icyo cyiciro bitewe n'uko bafite mama wabo wagiye witwara kuri social media. Harimo ingaruka harimo kwangwa, harimo kubengwa, nabyo bishoboka kuzamo. Kuko wa musore birashoboka ko ashobora kuzakurikirana akamenya amakuru ya mama wabo, yayamenya akavuga ati uyu mukobwa nawe ejo atazamerera nka nyina, ugasanga arabenzwe. Cyangwa se anagiyeyo ariko yanamara kugerayo akajya acyurirwa, hakazamo n'inyuro zo ati ariko di na nyoko dore byagendaga gutya na gutya, hagira agakomye ati na mama wawe nuko nguko ni amakuru ndayafite. Hanyuma ku basore nabo ashobora kuzamushaka ariko rimwe na rimwe akajya buri cyizere muri we, akavuga ati none uyu mugore nawe yazagira gute, yazamerera nka nyina wamubyaye cyangwa uyu mugabo, cyangwa uyu mugabo nawe none ejo byazagenda gutya nkuko byagenze kuri uyu nguyu. Muri bake bashobora no mu ngo zabo bagahorana ipfunwe ryo guturira abandi, bagahorana ipfunwe ry'imyitwarire y'umumama wabo, umumama wabo wagiye ujya kuri social media. None abo badamu rero bamwe na bamwe bari kuri social media bakavuga nka biriya tumaze kujya tubyumva, atizanya mirambo. Abantu nibagerageze habemo icyitwa kwiyakira, kwigirira icyizere. Nuramuka ugeze iwawe ugasanga bya bintu ntabwo biri kwemera, baragira ibanga. Kuko ubundi ibanga ni ikintu gikomeye cyane, ariko iyo umuntu yamaze kubura ibanga ibintu byose biba byamaze kuba. Abika ibanga ari gupfiramo. Nagerageze niba hari ukuntu ari kubona ko ibintu byanze, nagerageze ashake umuntu yaba inshuti ye. Birashoboka ko yabona inshuti ikamugira inama. Inshuti z'iki gihe kandi nazo arizo zimeze nk'abanyamakuru zimena amabanga. Abanyamakuru nabo bamena amabanga. Abanyamakuru bazitara inkuru bakazishyira cyose. Niko bimeze, batara inkuru bakazishyira hanze, ibyitwa amabanga bakabitwikura, ibigize inkuru babishyira hariya. Nubwo bimeze bityo, za nshuti nazo zigushyize hanze. Ntabwo abantu bose bapfira guhera. Ntabwo mu bantu wenda batanu ntabwo umuntu ashobora kubura umuntu yagirira icyizere, bitewe n'uko niba uyu muntu mushobora kuba mumaranye igihe, uyu muntu uramuzi, uzi imyitwarire ye, uzi ko atari wa muntu ujya upfa kugira gute gutwara ibintu hanze. Rero birashoboka ko hari umuntu wagirira icyizere ukamusanga akakuganiriza akakugira inama. Pasiteri na pasiteri kubanje kubutekereza gatandatu na pasiteri byashoboka habanje kurera amatisi zitekereje ugiye na pasiteri byashoboka n'umukristo runaka byashoboka byashoboka. Yego, ariko pasiteri umugize birashoboye ntabwo mugize ikibazo, ariko rega gusa muri iyi si turimo, isi ifite ibintu byinshi biyubatse, ariko ufite kubona umuntu ugirira icyizere nyine biba bigoye, ariko abagirirwa icyizere bariho. Ari urwo rwego, haba pasiteri haba abakristo bariho. Ari urwo rwego nyine mvuze mbona urebye hejuru, ndetse mbigaruke ntabwo nsimbutanye ntabwo nkwemerera. Hari igihe rwose pasiteri ngo ugende uri umudamu nkawe gutyo nkabona Clementine Mukarudakemwa Clementine vuga rwose ni urugero ko wanavuze ko tubatse, ariko mu by'ukuri reka mutange urugero. Agenda uvuze pasiteri ureba gutya, hari abo tujya twumva ngo bagiye kureba abapasiteri ngo abapasiteri bakomezanya, niho ngize inkingi mbere barakomezanya da. Akakudelivera nawe yageze kuri gahunda. Yageze kuri gahunda. Urumva batatinya kujya kubwira na pasiteri bamwe na aho ngaho siko ndi ntabwo ndi bubivugeho byinshi ariko kimwe cyo. Okay. Bamwe na bamwe. Ese abo ari bose n'ubundi. Nawe bajya kuri social media ntago abagore bose. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo murabona ariko si mwese. Ngikumvuze nge ndi bose. Oya, vuga ngo murabona ariko si bose. Oya. Niko rivuga ravuga muraboneye ariko si mwese. Ntabwo uri kubwira abandi. Ese wagira ngo mvuge. Ba pastor. Okay, ndi kuvuga abantu tuvugana kuri social media. Abantu muraboneye ariko si mwese. Amabanga y'urugo baragiye barabivuze bagiye hariya tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu. Clementine ati si byiza uraza gutanga inama zanyu, utanga inama zo kugira ngo hari abantu bagiye banakomeretswa nabyo bakumva nyine hari umuntu wataye umuco wataye uburere, abantu bagiye bakomeretswa nabyo urabahiriye humure, turi kuri Humura yego. Noneho rero ababivuze bajya kumena amabanga yabo bazi ngo bitwika cyangwa mbese bari gushyira bagenzi babo hanze, urababwira iki? Noneho n'abagize ibikomere batejwe nk'aba bana bagera mu gihe cyo ku ishuri cyangwa se bakavuga ngo mama wameze gutya na gutya, abo bose urabaha izihe nama? Reka rero mbabwire noneho ngewe ubu ngiye kubibabwira noneho mbibabwire no mu gikirisitu. Banza mu muco igikirisitu ndakubwira igihe urabivugira hano babiye mu rusengero. Noneho reka rero babwire ngo reka turangwe n'indangagaciro. Naho ngo abantu bagire indangagaciro, nyine abantu bagira umuco, abantu twibuke umuco wahozeho. Kuko uko biri kose kera abantu bajyaga bagira umuco, ugasanga abantu baririnda, ugasanga abantu birindaga kundi cyane nko ku bagore. Hari igihe abagore basiga abantu bagira amatwi yo kumva hariya bavuze ibi ngibi, ejo umuntu akakubwira ngo umugabo wawe gutya namubonye aha ngaha namugize gutya, wayagerageza ubyirinde. Noneho wowe ugire wa muco wo kuvuga ngo ngewe sinkwiriye kuhaguruka ngo njyane ibintu kuri social media, ari naho ndi kuvuga ngo abantu mugerageze mujye mushaka abantu bababa hafi babagire n'inama. Okay. Ariko mbere ko dusoza ihangane gato gusubiza inyuma. Hari abatajya muri social media bakajya kubabivuga kubo basengana kuri za show tuvuga, akajya kumena amabanga y'urugo anegura umugabo we cyangwa se afite ibindi avuga bitandukanye akabibwiye umwe babiri batatu. Abo urumva ubwo buryo bukwiye ese? Ubwo buryo nabwo ntabwo bukwiriye. Erega ntubona hari igihe ibyo tuvugira mu mabanga rimwe na rimwe usanga byagiye no hanze. Ibyo niho hahandi iyo ubibwiye uyu nguyu, uyu nawe ananirwa kubika ibanga nawe akabibwira uriya, ari naho usanga rimwe na rimwe bishobora kugira gute kugera kuri abanyamakuru wahoze uvuga bikajya hehe, bikajya ku kazi. Ubwo abanyamakuru ntabwo bavuga nk'ibyo bijya kuba influencers babandi bavuga kuri za YouTube nyine batwika bababonye impofu. Noneho niyo mpamvu iyo habayemo ukwirinda rero ukirinda gusakuza mu bintu nk'ibyo ngibyo no kubwira buri muntu wese ubonye, bituma ibanga ryawe ritajya hanze. Ariko iyo urivuze ukaribwira ngewe Clementine, ejo ukaribwira ntuza na ntuza na ntuza, n'ubundi riba ryamaze kugira gute, riba ryamaze kujya ku karubanda. Ariko abantu babyirinda. Ariko bashatse kuvuga ngo urababwira ngo no mu gikirisitu, ngo bavuge no mu gikirisitu. Noneho mu gikirisitu rero nangiye kubabwira basi abantu mpe nimunyemerere mwemerere Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wanyu ababere byose, nimurangiza mupfukame mushyire amavi hasi. Nushyire ivi hasi, bya bibazo uri kubona mu rugo rwawe, bya bibazo ubona byagucanze byakugoye, azagushoboza kugira ngo ugire gute ubineshe. Azamushoboza kugira ngo agire ubwenge, agire ubwenge bwo kutimena inda. Cyangwa bwo kutajya gutwika yisandaza muri sosiyete no kubangamira abamukomokaho. Igisiga cy'urwara rurerure kimennye inda. Siko nyarumva mu mugani bavuga igisiga cy'urwara rurerure kimennye inda. Hari igihe rero umuntu aba azi yuko ibyo agiye kuvuga abibwiye umuntu uri bumwiteho wenda ngo uri bugire icyo amuzigamira, ariko yajya kureba agasanga uwo abibwiye nawe abibwira, ugasanga bigiye hanze. Clement, turagushimiye, wakoze cyane kuganira natwe kuri iki kibazo twarimo tugarukaho kijyanye n'ibivugirwa kuri social media ndetse no muri quartier, ugasanga bamwe na bamwe mu badamu, abagore bari kubivuga. Twahereye mu byo mu buriri tugera mu bindi by'imyiryane, aho ugasanga nyine agiye kubivuga. Tugushimiye ku musanzu wawe utanze mu kubaka sosiyete, cyane cyane kuri iki cyiciro cy'abagenda kujya muri social media ngo bari gutwika cyangwa gushaka ya mahero cyangwa se no gushaka ku byamamare. Ndagushimiye cyane. Niba twandikira ngo uzagaruke wongere uvuge ku bindi. Hari ibintu umuntu yansekejeho ngo abadamu ngo babwiye ngo umugabo bamusinzirije, mbese ntazi uko byagenze. Ntacyo baratubwira. Niba nawe ugura ikiganiro tuganiriye, bazagira gute? Bazadusaba ko tukugarura, nubwo usanzwe uza kuri Humura TV. Claudine, tuzakugarura ubutaha. Turagushimiye cyane kuri uyu mwanya waduhaye. Reka tubwire mwese mwadukurikiye, tubashimira, dushimira na Clementine kuba yemeye ko atanga umusanzu kugira ngo tugire ibyo dutunga agatoki tunabikebure. Hanyuma kora subscribe, wandike commentaire, ndetse ikiganiro nacyo gisharinge na bagenzi bawe bumve izi nama. Clementine iki Mukarudakemwa Clementine atugejejeho. Iryo zina ryitwa bake? Mukarudakemwa ni bakeya, ni abakera. N'abakera bamwe hari abayafiteho nk'iriya za nani bagiye baba bayafite, ariko ubu ngubu ntabwo babita utwo tuzina. Ntabwo reka gusa umwana w'iyi minsi wo kwamwita iryo zina, ariko nabo bazagira kera habo buriya. Nta muntu utagira kera. Yego, turagushimiye cyane, ibihe byiza. Namwe mwabanye natwe turabashimiye, mukomeze mubane natwe mu biganiro byacu bigenda bigaruka kuri Humura TV Claudine. Murakoze cyane, nanjye ndabashimiye kandi nawe ndagushimiye. Yego, murakoze cyane. Murakoze.